Muraho, mbahaye ikaze mu kiganiro. Ni makuru ki ku kabari? Dukubise twihuta inkuru ya mbere ngo i Kigali turi kurya imbwa. Bimeze bite? Umukobwa bita Rutambi yaguze ngo isambusa irimo imbwa, iramunanira kuyirya, ayijugunyira imbwa, imbwa nayo ntiyayirya. Abajije uwo yayiguzeho ati kiriya mbwa itari iriya sambusa ngo nta mbwa irya indi. Uri kumvamo imbwa zingahe? Ebyiri. Njye ndi kumvamo eshatu. Hari imbwa iri mu isambusa, hari imbwa bajugunye isambusa ntiyayirya, hari n'imbwa yananiwe kurya isambusa irimo imbwa iyijugunyira imbwa. Dukubita ngo bikunda, reka tugaruke kuri ya story rero y'imbwa. Mushobora kugira ngo wenda ndi kubeshya, Rutambi si imbwa. Oya, ndabyitiranya. Nako ngo ntabwo turi kurya imbwa muri Kigali. Nimwumve uno mutipe ari kubyivugira. Buriya kugura isambusa kuri alimentation ni byiza. Ushobora kurya ikintu wakumva atari cyiza, ukakibasubiza, nabo bakagira isoni bakakijugunya muri poubelle. Njye narayiriye, numvise atari nziza, byasabaga yuko nyijugunya aho ngaho. Mpita mbona imbwa, kwa kundi za mbwa zimwe zirindira ko baziha ibigufa zo ku mihanda. Nyibonye ndavuga uti bisambusa inaniye, reka nyihere iriya mbwa. Yirire. Imbwa iraza yinukirizaho, yanga kuyirya. Wa musaza namubaza uti se inyama zawe n'imbwa irazanze? Ahita ambwira ngo nambwe irya genzi yayo. Uri kumva ko inyama zicuruza ni iz'imbwa. Murabyumviye ko uno mutipe ari imbwa? Sorry, nako murabyumviye ko ari isambusa y'imbwa. Hanyuma se iyi videwo, ukurikije uko maze kuyumva muri iki kiganiro, uri kumva havugwamo imbwa zingahe? Ebyiri? God have mercy upon us. Muri iki kiganiro haravugamo imbwa eshatu. Reka ngusobanurire. Rutambi yavuye iwe nk'imbwa, sorry, nk'umuntu w'umugabo, ariko ushobora kuza kuba imbwa mu kanya bitewe n'inkuru ukuntu iri buze kurangira. Ajya kuri botike agura isambusa. Isambusa agiye kuyirya iramunanira. Ukurikire inkuru. Imunaniye ayijugunyira imbwa. Ubwo imbwa ya mbere tari yamaze kugaragara muri story. Ya mbwa yanga kurya isambusa. Muri make isambusa inaniye imbwa nk'uko yananiye Rutambi. God have mercy upon us. Abajije Rutambi, abajije ucuruza ati kuki iriya mbwa itari iriya sambusa? Aramusubiza ngo nta mbwa irya indi. Ubwo imbwa ya kabiri irabonetse. Iri hehe? Mu isambusa. Dusubiye aho story yatangiriye, uribuka ko Rutambi nawe isambusa kuyirya byamunaniye, cyangwa ntabwo ubyibuka? Jesus. God have mercy upon us. Ubwo harimo imbwa zingahe? Hari imbwa iri mu isambusa, imbwa bajugunye isambusa ntiyirye, n'imbwa yabanje kunanirwa kurya indi mbwa ngenzi yayo iri mu isambusa. Jesus. God have mercy upon us. Yumva ijwi rirenga rivuga ngo wirira, wirira Yohana, wirira Yohana, wirira. Intare yo mu muryango wa Yuda waranesheje. Reka turangirize amakuru yo ku kabari, tuyarangirize hano. Murakoze.